cyane ukabivuga bakureye ibihemba abantu batsindiye gahunda zimeze zi kabisa koskoje rwose ubwo arakoze cyane ari atari ari yagushyize mu bicuwa mugani nari ndi mu bishangari ya rwose yarakujugunya mu bishangari ahantu bavugaga bati so umuntu aravugira hakuri Yes, rero nibyo twagarukaga tuvuga tutabantu bakomeze nyamuneka banwe divayi kosora ariko banatsindira ibihembo bitandukanye hari moto nyinshi cyane zateguye ku bantu binywera divayi kosora ikiza nuko iyo maze kunywa divayi kosora uhitureba ku mukebe wayo hari nimero ziyandi tukavuga ati nange ndashaka kwiyandikisha mu banyamahirwe bazatsindira igihembo nyamukuru cya moto simwe ni nyinshi gero byose nibyo tubazanira kugira ngo gahunda zigende neza cyane jire nkuko bivuze ntabwo tuza kugenda dutinda tuba tubafitiye umutumirwa murabizi hagati yo ku munsi wo kwa gatatu no kwa kane no kwa gatanu rero turamufite ntabwo tuza gutinda n'abantu bari kuri YouTube channel yacu ya BTN TV Rwanda bamaze kubona ko hari icyo twababwiye ku ngingo nyamukuru ni nayo ibanza mu ngingo turi buganireho rero turaza kwikoza muri NPC Rwanda no kuri Facebook naho bashobora kudukurikira live cyane bose bari kuri abari kuri YouTube abari kuri Facebook mwese mwadukurikira live ushobora no kujya kuri website yacu BTN Rwanda kadomo rwa ubundi ukadukurikira live ushobora no kujya kuri Google Play yawe ukaba washakamo BTN Rwanda ni application ubundi ukaba wadukurikira aho waba uri hose ku isi twarahaguye pe twarahaguye kugira ngo buri muntu wese ahari irya no hino ku isi akomeza akurikirane BTN TV Yes nkuko abigarutse ati mu Rwanda turaganira byinshi rwose APR iyo yaratomboye ejo twabyimbitseho gato ariko tutabitinzemo turaza kuba tubigarukaho tunarebe tombora uko yagenze twumve icyo umutoza APR atangaza Mohamed Adil Elad hari byinshi yatangaje turaza kuba tubigarukaho turi muri AS Kigali Kalisa Rashid Kera kabaye yabazwe esa namara igihe kingana iki hanze turaza kubigarukaho tuze kujya muri Afrika turebe iburayi bivugwa ni English Football League akaza championa mu Butaliyani Serie A League mu gihugu cy'u Faransa ruraza kuba rwambikana OM na Nice ya match yagaragaye imvururu tuze no kujya muri Espagne Real Madrid nyuma yo gutsinda Clasico n'ubu ngo iriteguye gusa na Barcelona irashaka kwiratrapa neza dusoreze muri NBA kumikiniza kuba itegerejwe kuri uyu munsi ji Reka twakira umutumirwa wacu. Reka tumwakire. Kuri technique bahengeke kamera gato cyane twite tumwakira rwose. Ibintu bigende neza gatano kuri gatano. Murabibona twamaze kuba tugera mu yindi studio twakira. President wa NPC Rwanda aratangira twibwira n'umuntu w'umugabo cyane. Ntabwo twamuvuga rimwe. Cyane. Murakoze cyane nitwa Jean Baptiste Murema. Barije mu yobozi wa NPC Rwanda. Twishimiye kubakira cyane muri studio za BTN TV kabisa ibintu bikomeje kuba byiza twagize igitekerezo president cyo kuba twabatumira twabonye ko ingengabihe y'imikino muri NPC Rwanda yatangiye jondi twanitabiriye imikino aberaga kuri stade regional ya football ampiti twari twanakurikiranye imikino ya trois contre trois muri basket muri basketball yabafite ubumuga twita tumana ko gahunda direct yamaze kubitangira muri oya imikino yamaze gutangira muri ya turavuga tuti tuzatumira president tunamushimire mbere na mbere rwose n'abakunzi ba BTN TV mudufashe tumushimire kuko twarabyifuje yabikoze kugira ngo tuganire president muri rusange gahunda y'iyi umwaka ihagaze ite muri NPC Rwanda murakoze cyane mbere na mbere nagira ngo natwe tubashimire nka BTN Rwanda kuba mwaradutekereje ko twaza tukaganira ku mikino y'abantu bafite ubumuga ni ibintu byiza cyane kandi turizera ko tuzakomeza gukorana cyane rwose ngira ngo rero shampiyona yacu nubwo ndavuga shampiyona y'imikino y'abantu bafite ubumuga mu Rwanda yakaba yaratangiye ariko kubera icyorezo cya COVID twagiye tugira imbogamizi zigiye zitandukanye kubera ko buriya twe tugira n'imbogamizi yindi yuko dukora n'imikino myinshi ntabwo ari umukino umwe gusa nk'uko wakumva volley basket cyangwa football muri Ferwafa twebwe tuba tugomba kureba ko iyo mikino yose iba twareba rero n'ingamba zihari zo kwirinda icyorezo cya COVID tugendeye no ku mabwiriza ya Ministeri ya Sport tukabona hakirimo ingorane twabanje rero kugira ngo tubiganireho neza turebe ibisabwa byose ariko tunareba ko icyorezo cya COVID nacyo kigenza amaguru make
ubu rero uko bimeze nuko twabonye ko uko byagenda kose champion ishobora kuba ako twabonye ko ibisabwa nuko duhagaze n'umuvuduko w'icyorezo dushobora kwirinda ku buryo rwose bushoboka. Championa rero kalendari yarasohotse buriya mbere yuko dutangira championa hari inama yitegura bari inama rero igizwe n'abantu navuga bagera kuri 90 barimo NPC tavuga ubuyobozi bwa NPC ariko tugira n'abahagarariye NPC mu turere 30 tukagira n'abashinzwe siporo ndetse nabo twita disability ministering officers baba mu turere kuko nibo bafasha amakipe yacu ndetse n'inama y'igihugu yafite ubumuga. Iyo nama rero yarabaye abari inama yaguye rwose iganira uko champion izagenda yarabaye dufata n'imyanzuro imwe n'imwe uko hazabaho kwirinda. Ubu rero champion yaratangiye ngira ngo yatangiye weekend ishize dutangirana na petit football ngira ngo kuri 23 na 24 hari Nyarugenge kuri aho bajya bakinira football ndetse na Nyamirambo abashoboye kujyayo barabibonye. So urebye iyo niyo championa ya mbere niyo sport ya mbere tutangizanyije ariko n'izindi zose zirateganyijwe wenda na zinyuramo muri make byangombwa ko biteganyijwe. Icya mbere nk'uko nari mbivuze uyu mwaka kugeza nko mu kwa gatandatu 2022 nibwo urebye tuzaba dusoza shampiyona yacu y'amasiporo 8. Urebye shampiyona yacu ngo bigizwe n'amasiporo cyangwa se imikino 8. Uwa mbere ni sitball benshi tumenyereye, hakazamo sitting volleyball, hakazamo athletics, hakazamo wheelchair basket, boccia, goalball, powerlifting na amputee football. Iyi mikino igiye itandukanye ariko inajyana n'ibyiciro by'ubumuga dufite. Nk'uyu mukino wa boccia ni uw'abafite ubumuga bwo mu mutwe, goalball ni uw'abafite ubumuga bwo kutabona. Ariko tukagira nanone shampiyona y'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga aho bakina volleyball standing ingi musanzwe mu zimenyerewe, akaza handball, akaza na football. Urebye ari niyo ma sport dufite muri shampiyona yatangiye weekend ishize kuzageza mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha. Uko rero kalenda imeze nuko uko nari mbivuze twatangiranye na piti football yabaye muri weekend ishize ikazagenda iba mu mafaze kuzageza mu kwezi kwa gatanu nibwo iyi shampiyona ya petit football tuzayisoza. Hanyuma sitting volleyball nayo iteganyijwe gutangira kuri 28 na 29 z'ukwa 11 ariko nayo izagenda iba mu mafaze kuzageza mu kwezi kwa gatandatu aribwo hazaba finale. Hakaza sitball igomba gutangira tariki ya 2021 z'ukwezi kwa 11 nayo ikazasoza mu kwezi kwa 4 2022. Atletisme iteganyijwe gutangira itariki 12 z'ukwa 12 ikazasoza mu kwa 5 2022 nayo izagenda iba mu mafazi. Hanyuma powerlifting ni abaterura ibiremereye iteganyijwe gutangira itariki 10 z'ukwa 12 ikazasozwa mu kwezi kwa 3 umwaka utaha. Hanyuma boccia ni umukino afite ubumuga bwo kutugwa mu mutwe iteganyije gutangira mu itariki ya mbere twitwayigije inyuma gatoya kuko akenshi ni ibigo by'amashuri abo bana niho baba bari. Rero kurikiza uko twaganiriye twasanze mu kwezi kwa mbere aribwo byakunda nayo ikazagenda iba mu mafazi kugeza mu kwezi kwa 5. Hakaza gorubo iteganyijwe ku itariki 16 na 17 z'ukwa mbere ikazasozwa mu kwa 4 umwaka utaha. Hanyuma hakaza wheelchair basket iyo yaranatangiye faze yayo ya mbere nayo yaratangiye itariki 16 na 11 iteganyijwe gutangira ku itariki 16 ndetse na 11 z'ukwa 11 ikazarangira mu kwezi kwa 5 umwaka utaha. Urebye ayo niyo ma siporo dufite ndetse niko kalenda ipanzwe ayo niyo matariki rero agiye ateganyijweho iyo mikino izagenda itangira.
gusa wenda kuri wheelchair basket nkuko mwabikomojeho ngira ngo muri weekend ishize habayeho imikino ahantu ubufatanye twatangiye hagati ya NPC na federation ya basket kubera ko buri hari ikintu kindi tuba dushaka ko habaho ikintu twita inclusion uriya muri ari ama federation aba hakwiye no kubamo imikino y'abafite ubumuga cyo bita para uriya rero muri basket bari bakwiye kuba bafite kwica ya basket kuko nabyo bijyana neza neza aha rero twatangiye ubufatanye ntabwo ama federation yose arabyumva ariko muzagenda mubibona ko ari ama federation yatangiye ubu dufite nka wheelchair ya tennis aho tennis yumva yuko hagomba kubaho na tennis y'abantu bafite ubumuga table tennis dufite para table tennis rero ni urugendo ariko ndibwira ko ngira ngo umwaka utaha ama federation yose azaba afite iki kintu nka sitting volleyball dufite ubu kuvuga ngo volleyball yo mu Rwanda tuzi yakabaye nayo yifata mu nshingano ukwitegura kalenda ya shampiyona nayo ikabikora so ni ikintu rero dushaka kwinisiya kugira ngo habeho ikintu cya inclusion rather than exclusion nacyo rero ni ikintu cyiza dushima ko basket rwose yakoze igikorwa cyiza kandi twizera ko hari n'ibindi bikorwa tuzafatanya muzagenda mumenyesha urakoze cyane kuduha karandire muri rusange nk'umuntu ukurikirana imikino ushaka bese akurikirana abivuye imuzi n'imuzingo cyane perezida umuntu yahita yibaza nibyo karandire yamaze gutegurwa ariko imikino abantu bamaze no kugenda bayikunda ubona ko rwose mwanashyizemo imbaraga kuko kuva no mu myaka ishize twagiye tubona uburyo imikino ikinwa abantu batangiye kubyumva abafite ubumuga babonye ko ubu ngubu nta bwigunge habe namba inakurikirwa cyane hari n'akantu ngewe nishimiye muri rusange akantu k'ubufatanye nkumve wenda ngo hari wicaye ya gusa ukakomeza muri aba paralympic bari bo bakomeza bayifite gusa federation ferwaba nkuko bategura championnat national ya basketball uri rwego rw'igihugu bakaba bagira icyo kintu bakavuga bati abangaba nabo tugomba kubafasha kuko ni kurugira ngo ni no kintu cyiza cyane njye bigaruka bavuga ati mu bigendanye n'imikino twebwe ntabwo tugira umukino umwe n'imikino myinshi ariko ugasanga none n'imikino ibarizwa no mu ma federation wumvise icyo kintu byanatungurana umuntu wakumva tese kuki imikino bayiteguraga bonyine komite zagiye izindi ziraza ariko perezida tugushimire burya abaje kuyobora bagira gashya bazana ni ikintu muzanye ubona ko cyita kinasobanuka ku buryo na babandi bakina wheelchair basketball nabona muri federasiyo bamwegereye bizanakurura aba bakunzi ba basketball bavuga ngo ariko hari n'ikindi gice cyacu cyaba dushimisha banayimenye kuko kenshi wasangaga imikino rimwe na rimwe perezida nubijya bipfira wenda nawe uragenda utubwira no kudakurikirwa cyane nk'uko abakunzi bakabaye baza kwitabira byajyaga binaterwa n'uburyo sensibilisation iterambere ry'umukino guhamagarira abakunzi b'umukino ukabona ko abantu ntibabyumve cyane rwose njyewe gushimira cyane njyewe nko kwa gatandatu nari ndi muri iyi mikino ya petit football ni imikino iryoshye ku buryo ntabwo ushobora kuvuga umva urebe umupira w'amaguru ukabona uraryoshye babinaguteye ishema kumva ko nabo bisanga mu kibuga bagakina bagahatana rwose bishyirwemo imbaraga ahubwo perezida umuntu yakwibaza muri ibihe bitoroshye bya covid-19 ba bakunzi b'iyi mikino bayikurikiranaga biraza koroha kugira ngo bayirebe biragoye kuyireba ariko turacyaganira kubera n'icyorezo n'ubundi kirimo kugenda kigenza amaguru makeya ariko ko natwe tuba twifuza yuko imikino baza kuyireba kuko buriya nk'uko mwari mubikomojeho haracyari imyumvire muri sosiyete ku bantu bafite ubumuga ngira ngo rero muri mandate yacu nka NPC tuba tunakoresha siporo kugira ngo tunerekane yuko wa muntu nawe ashoboye kandi ashobora no gushimisha abantu no gushimisha sosiyete niyo mpamvu rero tuba tunifuza ko abantu baza ari na benshi kugira ngo barebe ibi rero turacyabiganiraho aho bishoboka ndibwira ko bizakunda ariko aho bidashoboka bitewe n'ubwinshi bw'abantu ngo tuzabyihanganira
ariko tuzagerageza. Njyewe tumaze kutubwira muri rusange karandiriye uko ihagaze kandi ku mikino yose. Tariko wenda ngo ni muri football, muri basket, ku mikino yose. Nkamwe noneho ese muriteguye neza, muri tayari ku buryo iyo mikino yose mwumva ko iyo karandiriye muzayubahiriza ku buryo nta n'imbogamizi wenda niba hari n'imbogamizi nazo mutubwire wenda ese nizihe muri rusange. Navuga wenda ko buriya tugira amahirwe, tugira amahirwe kandi nanavuga ko buriya NPC turi decentralize ku rwego rw'uturere. Nukubwa ngwa makipe yose dufite muri izo siporo zose maze kuvuga, ayo makipe aterwa inkunga n'uturere. Nukubwa ngo akarere niko gafite mu nshingano gutera inkunga, niba mfashe urugero nk'akarere ka Musanze gafite ariya amasiporo yose umunani tuvuze. Nukubwa rero ngo muri bije y'akarere harimo bije ya siporo z'abantu bafite ubumuga. Mujyo twaganiriye rero hari ingamba twashyizeho, dufata urugero nko kwipimisha mbere yuko abakinnyi batangira gukina bagomba kwipimisha. Muri ya bije rero y'akarere yo gutera inkunga amakipe, iyo kipe izabanza ipimishe kandi ku mafaranga y'akarere kazaba katanze. Nubwo ngo amatimu yose ari mu sharije yabo n'uturere kandi twabiganiriyeho, noneho bakaza no kuri side yacu ha NPC abasifuzi cyangwa se abakomiseri bazajya kureba koko imikino yagenze uko amabwiriza yubahirizwa. Ibyo nabyo natwe dufite uko tuzabijera, kandi ingamba rwose zirahari zisobanutse. Noneho naho bazakinira ni ukumenya ngo niba shampiyona igiye kubera mu karere ka Musanze ya petit football, ni ukuvuga ngo akarere ka Musanze gafite inshingano yo kumenya ngo turubahiriza dute ingamba, kureba ikibuga uko bimeze, za sanitayiza, abantu gukaraba, gushyiraho abantu basuzuma ko abantu koko bipimishije nk'uko bisabwa. Noneho natwe tukoherezayo timu ijya kubunganira. Ni ukuvuga ngo mu byanyu no kwirinda byo nta kibazo na kimwe dufite rwose. Hanyuma no kuvuga ko wenda hari imbogamizi zaza, akenshi buri imbogamizi duhura nayo ni imbogamizi y'amafaranga. Ariko iyo uturere twemeye ko muri ya nama nababwiye dutangirana naho buri karere kavuga ngo twariteguye nta kibazo, ubu rero navuga ko kugeza ubu nta mbogamizi ihari n'imwe, kubera ko ubushobozi burahari, amakipe azitabira, abadafite ubushobozi babivuze kera ku buryo batazitabira. Ku buryo rero ku makipe uko kalendari isohotse buri isohoka n'amakipe, kuba amakipe yatangiye no kwiyandikisha ngira ngo deadline ni itariki 30 niba ntibeshye z'ukwezi. Hanyuma noneho amakipe ubwo ndavuga kuri zira ya mikino itaratangira mukino, mu magambo make navuga ko nta challenge nimwe turimo kubona kugeza uyu munsi, kandi ibintu twarabiteguye kubera ko twagize umwanya urambuye wo kwitegura cyane. Noneho twerekeze ku rwego mpuzamahanga, ese gahunda zimeze zite ama ekipe nasiyonali? Hari imikino itegurwa ejo bundi basket ya wice ya basketball bari berekeje mu mikino ku mugabane wa Afrika, niba ntibeshye. Ese gahunda y'iyo mikino y'ikipe z'igihugu yo imeze ite kuri kalandiriye? Mwabiganiriyeho iki mu gihe mwaganiraga? Hari itegurwa se, bimeze bite? Turatubwira. Navuga ko ku makipe nasiyonali ngira ngo ni gahunda twanatangiye gutekerezaho n'umwaka utaha. Nuko ubundi nabwo ntabwo byajyaga bibaho mbere na mbere, ubu dufite wenda ku rwego internationale dukunda kujyana sitting volleyball ndetse na atletisme, ariko ubu nabwo iricaye yinjiyemo. Ni ukuvuga ngo ubundi abantu bajyaga batangira kwitegura ari uko dufite competition duteganya, ariko ubu twabihinduye. Ni uko amasiporo afite national teams, ndavuga sitting volleyball, wheelchair basket ndetse na atletisme, naho twashyizeho gahunda. Nka sitting volleyball ni urugero, ikagira igihe cyo kwitoza, atari ukuvuga ngo bagiye kwitoza yuko hari competition runaka duteganya, ahubwo hakaba hari plan nayo. Ubu rero wenda kalendari yo ntabwo twari twayisohora neza kuko turacyayiganiraho n'abatekinisiye, ariko nayo plan igiye gusohoka. Gusa wenda icyo navuga ku bijyanye n'imikino mpuzamahanga,
turimo kubitegura ngira ngo nejo bundi twavuye mu mwiherero. Uwo mwiherero wari ukureba ngo ipari ko ngira ngo muziko utuvuye mu kino Paralympique ya Tokyo 2020 wazakurikiraho Paris 2024. Ubu rero twashyizeho programs cyangwa se amasporo tugiye gutangira gutegura kugira ngo 2024 ijye kugera twabonye abakinnyi tujyana muri iyo zo Paralympic Games. Turavuga ati rero ntabwo tuzahora tujyana sitting volleyball uretse ko nayo kuyitwara nayo iba yikarifiye. Ariko tugomba kujyana athletics. Mu mibare twateganyije nuko nibura abakinnyi 10 tugomba gukarifiya nibura bashobora kurengaho cyangwa bakajya munsi ariko nibura harimo na powerlifting. Ni sport nayo dufitemo amahirwe powerlifting kureba ngo ese myaka 4 ntago twaba tubonye abakinnyi bashobora kwikarifiya muri Afrika bakajya mu mikino Paralympic. So none ayo ni amasiporo dutekereza atatu sitting volleyball, athletism na powerlifting. Ariko twongeyemo n'andi masiporo abiri muri iyo programme. Umukino wa judo shampiyona yawo ntabwo turayitangira hano ariko ndibwira ko bigiye gutangira vuba. Umukino wa judo w'abatabona ndetse hakaza na wheelchair basket. Twasanze 2024 ari hafi ku buryo izo siporo uko ari ebyiri kuba twakarifiye abakinnyi bigoye ariko Los Angeles 2028 turavuga tuti tugomba kuba twikarifiye. Iyo mpamvu mwabonye kuri wheelchair basket twagerageje nibura gushaka abakinnyi bajya muri iriya competition ya South Africa. Buriya ni ugutangira kugerageza kugira ngo turebe ese 2028 koko ikipe ya wheelchair basket ishobora guhagararira u Rwanda mu mikino Paralympic izabera Los Angeles muri Amerika. Nicyo cyerekezo dufite. Ariko wheelchair basket impamvu ngira ngo inazamo ni ku bufatanye dufite umuterankunga wa wheelchair basket ndetse n'iri amputi football mwabonye babaha ibikoresho amagare kuko buriya amagare arahenda cyane. Kuba rero dufite umuterankunga ndetse na komite olympique igi dutera inkunga yanaduteye inkunga muri irushanwa ry'aba bagiye South Africa. Twumva twabonye ko hari icyizere ko twakora ibishoboka kandi bizakunda. Icyo nashaka kuvuga yo kuri wheelchair basket hari irushanwa riteganyijwe mu Bwongereza umwaka utaha bita Birmingham 2022. Ni ibihugu bivuga icyongereza, ni competition y'ibihugu bivuga icyongereza. Rero u Rwanda twajemo ndetse dutangira no kureba uko twajyamo. Buriya rero irushanwa byari kugira ngo bakarifiye ikipe muri Afurika kugira ngo haje amakipe niba ane cyangwa atanu sinibuka. Buriya yagombaga kuba iya mbere niyo yagombaga guhagararira umugabane wa Afurika muri iyo mikino. So unfortunately ntabwo twabashije gutsinda kuko South Africa mwabonye ko iramenyereye cyane umukino wa wheelchair basket. Niyo rero yabashije gutsinda ibindi bihugu byari byaje ubu niza hagararira umugabane wa Afurika muri iriya mikino. Ariko twe ntabwo twacitse intege kuko ni umukino twatangiye umwaka 2018 wheelchair basket ku buryo rero dufite icyizere ko iyo 2028 nk'uko tubiteganya ikipe yacu izaba ishobora kuba yahagaraje umugabane natwe cyangwa se igeze no ku rwego rwiza cyane rwa competition mpuzamahanga. So navuga rero ku rwego mpuzamahanga turimo gukora ibishoboka ariko tugendeye ku masiporo tubona dufitemo amahirwe. Ntabwo ari ugupfa gufata gutyo kuko turabanza tukareba mu rwego rwa Afurika nibihe bihugu byaturushije biravanse muri uyu mukino noneho tukabasha kuvuga ngo reka duhitemo. Ngira ngo undi mukino indi siporo ni goruboro, umukino witwa goruboro w'abatabona. Kuko goruboro ku rwego rwa Afurika turi aba kane umugabane wa Afurika. Ariko iyo urebye Paralympic Games zabaye ejo bundi twagiye dusura tubona ibihugu byitabiriye byo muri Afurika ntabwo bikomeye cyane. Ubu rero niyo mpamvu nabo twawuhaye umurongo muri programme y'imyaka 4 goruboro nayo irimo. Icyo tuvuga ni iki? Kuvuga ngo programme ni uko ubu hari ibikorwa biri specific bizagenda biba mu gihe cyateganyijwe.
n'ama competition muzamahanga haba ari hano mu gihugu haba ari hehe ku buryo noneho hazaza hahoraho competition kugira ngo wa mukino koko tuvuge ngo uyu mukino turabakinyi bashobora kuba bagenda bakajya kwikarifia mu marushanwa yo gukarifia. Wenda ndumva ari cyo nana. Urakoze cyane ku rwego rwa equipe y'igihugu ndetse muzamahanga ko barimo batugiye tunagenda tugana ku musozo rwose na ndimo nyura ku butumwa abantu bagiye babibona nsa nkurangamiye mu butumwa nagiye mbona byinshi cyane bagaruka ariko bisanisha n'ibyo yatubwiye ahubwo hari ikibazo nabonye rwose ntagenda ntakubajije umuntu yibajije tumushimire bamwita Iragena Jean Claude yavuze ati ese abatekinisiye barahagije muri iyi mikino bwavugaga kuma ngo kubatoza abahugura wenda bakinnyi yabyibajijeho mu buryo abaje n'amagambo menshi cyane ariko yibandaga kuvuga ngo ese abatekinisiye barahagije batoza imikino muri NPC. Ya arakoze cyane umuntu ubajije icyo kibazo none najya kuza kukigarukaho kuko iyi mikino tuyongera ahubwo umuntu ashobora no kubaza kubera iki ubundi tumaze kugera ku mikino ingahe y'abafite ubumuga mu Rwanda kugeza ubu ni imikino 11 uko tuyongera hari impamvu buriya uvuga ngo umuntu ufite ubumuga y'abantu bafite ubumuga bugiye gutandukanye hari igihe uzana sitting volleyball njyewe sinyibonemo ariko nazana wicaye basket nkayibonamo uvuga ngo prisi tuzana imikino myinshi prisi duha amahirwe b'abantu bafite ubumuga kwibona mu mukino kandi agakina ni uburenganzira buriya muntu nko mikino isanzwe ubu mwanda ashaka gukunda football ndagakunda basket niyo mpamvu rero twebwe dushyira imbaraga iyo tubonye bishoboka tuzana uwo mukino noneho rero uko tuyongera niko twiyongera na challenge challenge ni iyi ni icyo kibazo uwo muntu yarabaje uvuga ngo kugeza ubu kugira ngo umukino utere imbere ugomba kugira umusifuzi kandi ufite bwa bumenyi ukagira umutoza ufite bwa bumenyi ukagira n'abayobozi abayobozi bayobora umukino kuko nacyo nicyo ndibuze kugarukaho NPC ubu niyo ikorodoni iyo mikino yose nababwiye ariko ntabwo imikino yatera imbere tugifite iyo strictire imeze gutyo tugiye gutangira gushyira amafederasiyo ngira ngo amafederasiyo yaranatangiye kuba dufite federasiyo yahuriye ya basket ni nayo mpamvu mubona yuko iyi federasiyo yahuriye ya basket iri mu mikoranire myiza na ya federasiyo ya basket ubona ko iri active cyane kabisa amputi football nayo yabaye federasiyo ariko ntabwo ferwafa irayakira ngo bikorane uracyabona ko amputi football itegura yonyine of course twayifasha ariko buriya ferwafa yakabaye iri hafi ya amputi football n'iyi mikino yindi navuze ya atletisme n'izindi tugiye gushyira amafederasiyo niho kubabwira ngo mwigenge turebe mu managing uyu mukino noneho twebwe nka NPC dusigare dukoordinatinga turebe uko bigenze amafederasiyo ariko tugenda tuyashyira azakenera ba batekinisiyo umuntu yaravuze abatoza abasifuzi abayobozi bayobora ayo mafederasiyo aha rero turacyafite ingorane nta bantu dufite turacyafite bake cyane ari abo batoza yaravuze turacyafite bake iyo shampiyona igiye gutangira duhugura abo dufite duhugura abo dufite kuko bo turabafite kubera ko sitting volleyball imaze kugera ku rwego rwiza kandi noneho ni n'icyemezo cyayivuye muri general assembly yacu NPC ubundi twanagiraga n'abasifuzi ku rwego rwa NPC ariko ubu tugomba kugira abasifuzi abatoza ku rwego rw'uturere ubu niyo plan ariko amahugurwa turimo kuyateganya rero rwose uwo muntu abaye nawe abyifuza n'abandi bumva babyifuza babishaka banatwegera ari abashaka gusifura iyo mikino yose ugahitamo uwo wumva ushaka ari ugutoza ugahitamo uwo wumva hari no kuba umuyobozi yaba umugaye waba utamugaye kuko n'abatamugaye turabakira ko dupromoting inclusion kurusha exclusion dushaka bose barafatanya kuko nibyo tubona byiza inayo impamvu twinkarajinga n'amafederasiyo mu Rwanda ngo azane ikintu cya inclusion so rero icyo kibazo abajije kirakomeye cyane turimo no gushaka abafatanyabikorwa abaterankunga kugira ngo turebe ko twagira abasifuzi benshi muri powerlifting benshi muri sitting muri ampiti benshi bashoboka kugira ngo badufashe kuko iyo ari bake bidindiza n'ubundi n'iterambere rya wa mukino so aha rero rwose barahari muri aya ma siporo ya shampiyona ariko uko tubibona baracyari bake kuko iyo umwe abuze usanga haza icyuho niyo mpamvu tubitegura mbere uwo muntu rwose tukamubwira nawe agatwitegura ariko tugize benshi bashoboka byadufasha niyo mpamvu nkangurira abantu bose babishaka
kubaza rwose tugafatanya kugira ngo duteze imbere imikino y'abantu bafite umwuga. Je dusoza sinzi cyo agenda ashyiraho kagakiregeshwa kuko mu byukuri yadusobanuriye cyadusobanuriye n'ibyo twaganiriye na perezida wa NPC wenda ari cyo yongeraho hari ubutumwa atanga se ubundi tukamurekura kuko rwose yaduhaye igihe gihagije kandi turamushimira. Icyo na kongeraho ni kimwe nuko hari nk'inzitizi tukibona yego ubundi kugira ngo sport itere imbere nuko ibi narimo n'ubushobozi bw'amafaranga of course cyane ariko wareba nka twe hano mu gihugu kugira ngo uzegere umuterankunga company runaka kugira ngo mukorane imyumvire iracyari hasi cyane. So icyo nkangurira abantu nuko dufite imikino afite umuga kandi ifite amahirwe menshi yuko yakwereka abanyarwanda imikino mwiza ariko utari wanarengaho ngaho gatoya ukiri kuri ako kantu gatoya mpite mpite nkubarizaho byibuze nkubaze se tuki tubona ministeri y'involvinga mu mikino igitandukanye ikafasha n'iki ubwo iyo mvuze ministeri ni leta muri rusange ese leta yo irabegera irabafasha ku buryo mwavuga muti leta turi kumwe birakora nta kibazo leta iradufasha rwose ministeri ikaba ariyo mperaho ni nawe umufatanyabikorwa wacu buriya wa mbere ariko ministeri dutera inkunga kuri national teams gusa yego kuvuga ngo muri development nta program turakorana ifatika ariko ngira ngo ejo bundi tuvuye mu mwiherero kuko twari dufite intumwa ya ministeri yatubwiye ko ahubwo amafederasiyo atajya asaba ubushobozi bwo kugira ngo bakore development ari nacyo ubu ngubu tugiye gutangira. So ministeri rero iradufasha aho bishoboka cyane cyane mu mikino mpuzamahanga aho tuba tuyitegura kujya muri competition ngira ngo n'ubu ngubu hari competition iteganyijwe ya shampiyona ya Afrika iteganyijwe kubera muri Libya mu kwezi kwa 12 uyu mwaka bigenze neza twakwitabira ikipe y'abagore n'iy'abagabo ya sitting volleyball icyo gihe rero ni ministeri dutera inkunga ubwo ni leta ariko iyo tugiye muri hano mu gihugu nigize gukomoza ko uturere aritwo dutera inkunga amashampiyona amakipe iyo nayo ni support navuga ko ni leta ibikora kuko ubushobozi buva mu karere kandi akarere amafaranga bakoresha amafaranga ya leta ni kuvuga ngo aho naho turashima cyane ko kuba ni champion ishoboka aya makipe ashobora guhura gakina hatabaye support ya karere byagorana. Icya gatatu ni inama y'igihugu y'abafite ubumuga buriya kiriya kigo cyangwa se iyi council itanga miliyoni imwe kuri buri karere ashinzwe siporo. So navuga rero ko kugeza uyu munsi hari ikigenda gihinduka rwose leta yo iradufasha ahubwo leta niyo idufasha kurusha n'abandi ba private companies. Iyo ugiye muri private company nibwo haba ibibazo nibwo usanga batabyumva buri gihe usanga turirahinga kuri leta ariyo cyo nashaka rero kuvuga ngo companies kuko ni imikino ushobora no kwamamaza bitewe na product ufite bakwiye kuza tugakorana kuko imikino afite ubumuga imaze kumenyekana kandi abayikunze banayitabiye baza kwireba ni benshi tukumva rero private companies dukoranye byafasha kandi na ya mikino yacu ikarushaho gutera imbere. Ikindi ni ugukangurira abafite ubumuga kwitabira imikino kuko hari abantu bafite ubumuga bakigunze iwabo mu rugo ndetse n'ababyeyi babo bakina bashyiramo imyumvire ngo biriya urakina wicaye biriya se byakumarira iki ko nabo baza bagakina kuko mu gukina bigufasha no kugira ubuzima bwiza kandi uboneramo n'izindi opportunities zishobora gutuma uva muri ubwo bwigunge ubamo aho ngaho. Hanyuma ikindi navuga ni media itangazamakuru naryo twabonye ko ari bamwe badufasha muri urugendo rwo kumenyekanisha ino mikino muri sosiyete y'u Rwanda hanze yayo ariko no kubafite ubumuga ba nyir'ubwite. Nubwo hakirimo challenge usanga abanyamakuru bataranayimenya imikino yacu ugasanga agiye kuvuga sitball avuze sitting volleyball sitting volley ukabona na terminology biracyarimo ariko ngira ngo media officer wacu dufite plan yo gutangira no kuri training ku banyamakuru dukorana na BTN n'izindi kugira ngo noneho turebe uburyo
twafatanya kuko nizo challenge turimo kuvuga bashobora kuba bamwe banadufasha kugira ngo zibonerwe ibisubizo. Reka tugushimire president, tugushimire rwose dusurize bagenzi wawe mufatanyije kuyobora muri NPC kandi wabwire ko rwose nka Biten TV turahari gutanga umutayi wacu ijana ku ijana ndetse na media ngiye narabibonye rwose simbavugira ariko batangiye kubyumva kandi na media officer rwose imikoranire ni myiza cyane twabonye ko ibintu biri kugenda bijya ku murongo urya nidufatanyiriza hamwe imikino izashoboka kidashoboka ko buri kintu cyose ni ubufatanye amuga ni uko yarabivuze ntago twaje hari benshi nago banabize wa mugani ariko ikiza na mahugurwa kandi cyari kwitabira reka tumushimire rero Jeff kuri technique na dufashe duherekeze president ubundi tugaruke tunasoza n'ikiganiro n'utundi dukuru duke cyane tugenda ducaracara ubundi twite tunasoza urakoze cyane tugiye gukora iminota nkita Chikwa, tindiri bihembo bidasanzwe na Gorilla Games. Jakuri, playgorillagames.com. Jangu kanda kanyenyeri, umunane kenu kumunanu rwego. You bet it's fun. Tina murugero, ubutumwa bureba abafite imyaka iri hejuru ya 18. Dore icyo nkundira brokesas. Bwa buryo he yatumenyereje, ibutuzaniye mu ikaneti ya mililitro 333. Nduko tumera kambere kukumanuri vumbi ukataka chias kukakamiri ujendo tkwik usama urusha hogu tkwik wajeza kuchipimo muganga ya kuandichie ukasigaru ira hiruti mbega broke uwe isange hose mu Rwanda kuri promosiyo y'ikiciro cya hananwe kuva ku 2025 ubikarito yazo ikabiri ku 2021 gusa hagati y'itariki ya mbere n'iya 31 Kanama 2021 ku bindi bisobanuro wahamagara 0785080584 Brock feel it je tugendera twihuta cyane tonagana ku musozo reka duhere muri APR FC ku munsi wejo habaga tombora yuko ama equipe azahura muri round na kwiti ya nyuma muri CAF Confederation Cup mbere yuko bajya mu mikino y'amatsinda imikino itegerejwe tariki 20 8 yego zo 11 na tariki 5 tariki 5 ubwo n'imikino yo kwishyura akaba ari nabwo tuzamenya amatsinda ya CAF Champions League amatsinda yose ashyirwa mu gakangara icyarimwe rero ni umuhango wabaye ikipe ya APR tombora ikipe ya Berkan jire ku muyobozi w'ikipe ya APR FC cyangwa se n'abatoza bamaze kuba bimenyeshwa reka wenda turi amagambo y'umutoza Adine ngo arahatana cababyihore wa muntu harani wabo yego ni muri Maroc ariko wabyihoreye urajya guhatana n'umwarabu Adiri kintu kimwe ahantu hanwe yantengushye ejo mundi yaratangaje buriya iriya interview ntabwo twayumvishe ndetse sinzi n'ukuntu yasohotse ubundi byari byagoranye kugira ngo isohoke interview yatanze ari hariya muri Tunisia amaze gutsinda yaravuze ngo ikipe ya PRFC yarambabaje yaravuze ngo ikipe ya PRFC ngo ni ikipe ngo ikinisha abakinnyi bavuye muri academy bakiri batoya agera havuga ati Jaber ni w'imyaka 21 n'igice ngo ubwo niwe mukuru urimo ntago turamenya hizakenera kuko urabizi ko stade regionale ya Mirambo ko bakinira kuri regionale iyi match umukino umwe match imwe ihari yemewe gukina kuri stade regionale ni urwanda na mari ni urwanda na mari ubwo ngo APR yakinira ntituramenya ntago turamenya aho bizajya kuko niko gahunda imeze cyane amahanga ngo tuzakurikirana uko gahunda ikomere batubwiraga ko na APR yakinira kuri stade Hamari ifite gahunda ko yasaba igakinira byibuze kuri stade regionale match ya Berkan ariko byibuze bajya mu matsinda akandi bagakinira handi reka nkwere kurabona yuko Hamari igikinira ikina muri Maroc n'ubundi ariko stade Mari muri Champions League ikinira iwabo ne niho bikora rero niho tutegereje kuri bese APR zemererwa cyangwa twigendere
twamaze kuvaho ku mugoroba turababwira ibya Kalisa Rashid mu makuru mu rurimi rw'ikinyarwanda mu gice cya sport tugiramo bamaze kumubaga muri ruwa Faisal Rivirye ry'ibumoso yamaze kubaga yabatinze anitera ibibazo ko bishobora gukira nabi cyangwa se rigakira ritinze amezi abiri kandi burya abakinnyi bacu bagiye babanza bivuze mbere yo gutekereza kurya ubuzima bw'ayo mafaranga mu kibugo kabaye ry'igihe gito nyamara wakabanje kwivuza ibintu bikagenda neza tugenda twihuta cyane muri basket uzabigaruka ku munsi w'ejo kwa gatano kwa gatandatu hari imikino nyuma muri playoff rege ndetse na Patriot mu bagabo rege mu bagore na The Hoops Rwanda ibitaramo rwose bizaba inari kubona abonye aba DJs aba MC na abonye MC Brian azaba hari nabonye irara hari Neptune's DJ DJ nari uko babita Neptune's DJ urakoze nari mu bita DJ Berto ewe no wenda mubona no yungu yohana Neptune's DJ ari awe umuso bine bikije ngo nawe Berto ni umuntu wanje cyane harya mutaramo wahoza aha ni mucyo nawe DJ mubona mugera twamaze kuba tugenda twihuta cyane muri Afrika Zimbabwe meze bite Afrika yepfo amaze gushyira abakinnyi 36 gumva ikintu baba bari tayari umutoza ubwo Bruce yavuze ati abakinnyi 36 ndabashyira hanze nzakuramo ejo bundi mu kwezi kwa 11 gutangira nakuramo 23 nzifashisha ubwo tuzaba dukina na Zimbabwe ndetse na Ghana jamaa nk'ibi ni iki twagiye Iburayi rero ntabwo tubitinda baraza kuba imikino ya Carabao Chelsea yakomeje kuri penalty ndetse Arsenal yatsinze Leeds United Arteta akinije ekipi ya kabiri ubona ko ameze neza cyane ikipe zirakina kuri uyu munsi Tottenham na Burnley Tottenham idafite De Gea wavunitse Leeds irakina na Brighton Liverpool na Preston North End match ikomeye ni Manchester City sura West Ham Stoke City ikina n'ikipe ya Brentford muri Espagne ikipe ya Villarreal yatsinzwe na Cadiz Atletico Bilbao inganya na Espanyol kuri munsi ari mikino Real Madrid na Osasuna Barcelona na Rayo Vallecano iyo niyo mikino ikomeye mu gihugu cya Espagne Real Madrid saa 3 n'igice Barcelona saa 1 mu gihugu cy'Ubutaliyani baraye bakinnye Cadiz baje kwishyura bitatu bindi bitatu bitatu Brescia na Notre Dame mu mungu wanje yampaye nka bitatu kuri bitatu rero Cadiz na Villarreal mu Butaliyani Milan yatsinze kimwe ku busajiru ahita nabafasha kwigira imbere ijyari rero kuri uyu munsi naho tujye gusoreza mu Butaliyani Juve iraza kubikina na Osasuna ji match ikomeye ndababwiza ukuri Juve na Osasuna ni match iza kuba ari umuriro iza kubitegerejwe mu gihugu cy'Ubutaliyani mu Bufaransa match y'ikirarane Nice n'ikipe ya Olympique de Marseille uribuka ko iyi match yateje imvururu ushina na Empoli nayo match nayo ikomeye mu Butaliyani bavugaga ho emu n'ikipe ya Nice na Nice ubushize urabyibuka ko abafana bahise babaninga kuri stade baravuga ngo bari mukena muri awi kuri nta mufana urimo bari babahaye imikino ingahe sinibuka neza eh bari babahaye imikino itatu rero nibyo ngibyo ni imikino itegerejwe iburayi ibindi namakuru avugwa muri za transfer amakuru avugwa mu batoza muri Manchester United ndetse na NBA Golden State yatsinze umukino wa kane yikurikiranye kwaje tuje rekaze yatsinze undi wa kabiri yikurikiranye ariko itsinze ibiri muri ine narakubwiye ngo izo matches za zikomeye cyo bigoroka ku mugoroba oya nabibonye nemeye twiteke nemeye ku mugoroba ukora homa mwayitsinze cyane rwose Kano na chiza, chiza nuko turi gutse ni ama ekipa kumeye. Muratsinda avec Manier. Chane, mugana wa France. Chaka, kabisa, makipa na kumeye. Reka zi ya klipa zo kisi. Sana to, na ama ekipa kumeye chane. Reka tubashimire rero, dushimire Jeff kuri teknike twabanye. Sporo na kagaru kako mukoro wa... Na kosi. Kosi, chane. Wobita Yvette nshizirungu ali iruba kwa vuga ati nanye tukwale turi kumeye chane. He, na watara muna wanye maniu mufana wiche pia tote na mwende tena Marvin. Bari badu kurikiranye n'abandi batandukanye. Tubashimire cyane kuri technique gahunda za BTN TV zirakomeje gahunda y'amakuru y'imikino ni ku mugoroba muri Sports Center ndetse tukoza kongera guhura mu makuru mu rurimi rw'ikinyarwanda mu gice cya sport.